bakunzi ba radio televiziyo Gisovu Kibuye, tugarutse tubasuhuza, tugarutse tubazaniye amakuru mashya, amakuru akomeye kandi maze kubonamo amabanga menshi kubyo mwibwira, kubyo mwakeka se mwakekaga n'ibindi. Turaza kuvuga kuri Buyoya, Kagame na Nkurunziza, twongere tuvuge kuri YouTube, twongere tuvuge ku gatsiko ka FPR muri tortire kakoreye uwo bita Karasira Aimable. Muti byagenze gute? Kurikira uraza kumenya muri ano makuru. Nibisanzwe ariko mbere gutangira, turabibutsa ko kwifuza kandi afite amakuru yo kuduha, bifuza kugira icyo bakora nabo muri intambara turimo yo kunyanyagirana agatsiko ka FPR Inkotanyi. Mwabi tugezaho amakuru mukiye kuri nimero ya WhatsApp aho muri hose kwisi, ariyo akamenyetso ko guteranya 25 67 78 63 19 na 15. Iyo ni Gisovu Kibuye TV izahita ibakira muri studio zayo isaha iyo yose aho buri hose kwisi. Ohereza ubutumwa, ohereza amakuru, ohereza ibibazo, turahari kugira ngo tube igitindo hagati y'abafite ibibazo n'abifuza kwikemura. Ni Gisovu Kibuye ngayo nguko bimeze gute rero? Banyarwanda, Abanyarwandakazi, Barundi, inshuti zacu, baturanyi bacu, ibintu bigenda bikemuka buhoro buhoro. Ikibazo cyakiri mu Burundi byumvikane neza. Hari ikibazo cy'amoko nko mu Rwanda. Imana ikomeje gukora ibikomeye ku gihugu cy'u Burundi, igirira Abarundi. Ariko Barundi mugomba kuba abambere mu gufata ayo mahirwe. Iyo chance ntibacike. Ngiye kugira utuntu tubiri kuri radio Gisovu Kibuye, tujya tubogama tuvuga ibintu ko biri, tuvuga kuri ko kuri. Nuwumva ari ubukoze bihangane, aho urebe aho byabihuriye n'ukuri. Mu minsi ishize igihugu cyacu cyakiri mu bibazo byari amatora biradakurikiye manda ya gatatu ya Pierre Nkurunziza. Hicwa abantu ubwoko bw'Abarundi, bivuga ko bishwe n'imbonera kure. Abandi batishwe, abenshi barahunga bajya mu bihugu bibanyi, harimo n'u Rwanda na Kongo na Uganda na Kenya na Tanzania. Ibyo byongera gukura ikintu kitari kiza hagati y'Abarundi, kumva ko Abahutu bari kushana no kwica Abatutsi babihimuraho n'ibiki. Ibyo bituma kagahu kamahoro kari gatangiye kuza Bujumbura, gatangira kujya hasi. Kubera gute? Kubera ko hari abahise bavuka abaheza nguni b'Abatutsi bavuga ngo umuhutu Abahutu bishaka batiyobora. Noneho nabo bagakubita n'abandi baheza nguni b'Abahutu bavuga ati izi nyana zingo z'Abatutsi zatwishe kenshi, twagombye gukora vengeance, tudena Buyoya wabo niwe twishe none nacyara ridegembya. Ubwo abavutse ibintu bibiri, abaheza nguni babiri. Mugira amahirwe mubona perezida. Mu by'ukuri twavuga ko ari hagati na hagati, kuko kwishyira mu shaka umwere 100%. Ariko yaje atandukanye na Pierre nubwo yaje ava muri CNDD-FDD. Azatandukanye na Buyoya Pierre Nkurunziza. Pierre Buyoya wavuga mu bwoko bw'Abatutsi. Ubwo bashyira Abatutsi bahunze igihugu uyu munsi bavuga ko ikibazo cyari Pierre Nkurunziza. N'Abahutu bafite ikibazo n'Abatutsi bakifite ibyo ngenga bitekerezo y'amoko bagafatira bati bakabishyira kuri Pierre Buyoya. Niyo batwishe atwikira President Ndadaye agira gute akorana genocide. None uyu munsi Imana ibakije abo bantu babiri. Pierre Nkurunziza avuyeho, ngira mubona ko n'amahanga yatangiye kongera gufungura igihugu cyanyu, agira mu hantu mpuzamahanga. Babaha chance zo kongera gufatwa nk'igihugu cyuzuye. Onigira ngo ngabonye ko bitoye mu minsi ishize. Noneho rwa rwitwazo rw'abaheza ngo ni b'Abahutu narwo ruraguye. Pierre Buyoya arapfuye. Ashinjwa kuba yarisha abantu, yishe bakamushinja kwica President Ndadaye. N'ibindi. Ibi ntabwo twabyinjira mu twe, twirebere ejo hazaza kazoza kacu kanyu. Pierre Nkurunziza avuyeho, Pierre Buyoya avuyeho, umwe yafatwaga nka chef ku Bahutu b'ibyakorewe Abatutsi na chef ku Batutsi b'ibyakorewe Abahutu. Baraguye. Ni umwanya wo kugira ngo mwicure abandi babishwaga n'u Rwanda, babashyiramo imyaka ibaye 5 irenga igiye kuri 7-10. Barabashutse muri mu bibazo hirya no hino mu bindi bihugu, cyane mu Rwanda, hejuru y'ikinyoma kunyuguza abantu ku giti cy'abantu bangaha, guteka abantu bangaha. Ibyo muprofite bijye ku ruhande, noneho mwiyubake igihugu cyanyu. Ubwo noneho dusigaye tureba iwacu ku Banyarwanda. Ibyo mbivuze kubera ko hari Abarundi bene wacu, bene wanyu benshi badusabye ko twajya tugira icyo tuvuga iwanyu, ngira ngo mwana abonye ko rwose muri benshi no kudukurikira ku rubuga. Niyo mpamvu twifuje kuba kano kanya gatoya kugira namwe kuko ibibere iwanyu bibere iwacu, ibibere iwanyu biratureba, turi bamwe turabavandimwe. Ngayo ngo kuba nasimbutse nisubiriye mu majyaruguru y'Akanyaru nkabangeze mu Rwanda. Mu Rwanda ubu hari ikibazo cy'uko leta ishaka y'agatsiko ishaka kubuza abanyagihugu kwishyira ukizana. Perezida wabo yarapfuye, Kagame Paul. Bagerageza gushaka kubihisha, ariko bihuza nuko ari cyo bita social media, rezo sosiyo.
babona ko YouTube iba contrôle donc ishyira kuri hanze none bashaka kuyitera bwoba ngo umuntu wese ugomba gukoresha YouTube agomba kwiyandikisha nk'umunyamakuru kandi YouTube kandi akishyura amafaranga kandi YouTube ni urubuga ni nka Facebook ni nka Twitter ni ikintu buri wese yisangaho ku isi yayo yose ntabwo iyo YouTube iri mu Rwanda gusa nta n'u Rwanda rwayikoze ni urubuga aho buri wese ashobora kuza akavuga icyo atekereza kandi kuvuga icyo umuntu atekereza ni uburenganzira bwa buri muntu ku isi bitari kuba mu Rwanda i Burundi cyangwa ahandi ngo niba ushaka kujya kuri YouTube ngo ugomba kubanza kwiyandikisha bashyiraho umwirondoro wawe aho uherereye ukerekana ko ikarita y'itangazamakuru kandi YouTube ni urubuga rutagenewe itangazamakuru ntabwo uzajya kuri Facebook ujya ushyiraho ifoto ngo bigomba gusa kuba umunyamakuru cyangwa se ngo uve icyangugu uve ku Kibuye uve mu Mutara uje i Kigali kuri Radio Rwanda kugira ngo aribo bagushyiramo bagusinyire ko ushyira ifoto ya kuri Facebook ni YouTube ni ibintu bimwe nzavuga kuri YouTube nzavuga kuri WhatsApp nzavuga kuri Twitter ni ibintu bimwe kubera ko ushobora ngo noneho ugomba kwishyura kugira ngo ukunde ukoresha YouTube Banyarwanda nta kindi suko amafaranga menshi bashaka nubwo bayashyizeho nayo ahubwo icyo bagamije ni ukubapfunyengeza kubabuza kuvuga no kuwujya kubasha byatera bwoba kuko uziko ngo umwirondoro wawe warangije kugenda ntabwo ushobora kongera kupfa kuvuga ibyo ushaka ushobora kujya kwishyura ukizana nubwo nyavuga ngo ugomba none kujya kuvuga ibyo leta yakubwiye kuvuga none se ko niko kwishyura ukizana kw'Abanyarwanda ibyo byose ni bwabo ubandi bwabo bashaka komeza kudutegekesha umurambo none bagakupa inkuta zose inzira zose zishobora gukoreshwa ngo tumenye ukuri nta kindi mubike ngo na YouTube ngo WhatsApp ngo hari ikibazo ngo abantu ngisambo niki ngo birashoboka ko bashobora kubihagarika kugira ngo bashyire ibintu ku murongo none bivuyeho bazajya no kuri YouTube no imbuga zose imbuga nkoranyambaga badafite gukontrola bashaka kuzifata ngo bazishyire iterabwoba bavuze kugira ngo amakosa gusohoka kugira ngo mutongera kumenya iyo ibintu byerekeza nta kindi bagamije itari cyo ni musabe perezida wanyu bamubaye kandi perezida muzima utari intumbi mukeneye perezida muzima mwatoye perezida muzima mwikoreye ibiseke kugira ngo perezida muzima aze abayobore ejo mwabonye batubeke ngo imodoka ngo ziciyeho cyangwa mwabonye ko amakuru yishisho amaso yagisoba hariho arahari hose Abanyarwanda barahagurutse icyo nicyo bashaka gusenya ngo ibyo bari gukora ntibijye bigeraho bijya ariko uyu munsi icyo bakora cyose kitugeraho aho bahagaze bitugeraho aho berekeza bitugeraho hari amakuru tubaha nandi duha abatekinisiye bashinzwe kugira icyo bayabyaza by'umwihariko ibyo rero ntabwo babishaka nibyo bashaka guca bashaka ko babaheza muri cya kintu cy'umwijima mukajya hasi ya za Korea aho mu minsi iza ni iryo teko nimureka rigacaho uzajya no kujya kuri YouTube babaza gusaba izina ryawe gusa ujya no kujya gusoma ibintu gusa babaza gusaba izina ryawe mwirondoro wawe kugira ngo utibeshya guhirahira ujye kureba ku mashene yandi batavuga mwe n'ubutegetsi nunabona ibintu urinde gukora ugira ubwote reka da bazi ko njye ndiko nimbikora baramfunga baranyica ibyo byose rero ni terabwoba rigamije ko gushaka kuduheza mu cyaragati aho bagiye kutubuza no bafunze imipaka yo ku butaka batekereza ko niba bamara gufunga imipaka bazakontrola umunyarwanda uko babishaka ariko baza kubona ko ntibihagije no bajya gufunga n'imitwe umuntu kubujije kuvuga umuntu kubujije kugira gute gukora kureba kwishima ujya kuri YouTube kwimvira akaririmbo kukuza n'ibyishimo byawe kukuza na liberté totale niba kuraho n'izi social media ko ibitwa ka MTN muzi ukuntu ihenda bakaguhagarikira WhatsApp ubona ko kantu kabuzaga abantu katworoherezaga kugira ngo dukominike munamenye aho amakuru y'abana be umuryango waho bigeze niba bikuraho dusigaranye iki ni gereza totale n'ubu turi muri gereza aho muri metro hano hose kabaye kantu kubona abantu bashinzwe umutekano w'imbe bahageze abambaye bya gisirikare abambaye bya gisivili abambaye bya igihugu cyabaye gereza aho hari aho twiba turi muri abacunga gereza batugenda ahantu hose ibyo mu bigomba komeza Abanyarwanda duhaguruke ducane ku maso kuri Gisovu Kibuye mwuzana amakuru ibitekerezo byanyu tubigeza bigomba kujya ibindi tubisangire bityo isaha nigera twese twibohoze tuve mu ngoyi y'agatsiko ndarangiza kuri ibi bintu nabonye bya Karasira Aimable nabonye ko bamufatiye icyuma bamufatiye icyuma bamumenashije ngo avuge asenye uwo bita Padiri Nahimana ngiye kuberekera urugero turabahanga mu bintu bya analize kandi muheraho ngaho mucyo urubanza turayibasabye mwabonye ko Karasira niwe nyiricano ariko ninde wakoze introduction umushyitsi ngo niwe wagiye kwintroduiza nyiricano umushyitsi niwe waje guhi ikaze nyirurugo mwabonye ko uwo mushyitsi niwe wafashe mikoro atangiye ikiganiro ahana mikoro Karasira na Karasira afashe mikoro atubwira ko afite umushyitsi ese uwo mushyitsi baba mwizina rye uwo mushyitsi ninde uwo muntu uko mubizi ari deba abantu bari kuganira ko tugomba kubona abantu babiri bari kuganira tugomba kumva abantu babiri tunabareba bari kuganira uwo muntu baganiraga na Karasira Aimable muramuzi hari ugeze abona ishusho ye hari umuntu ugeze abona umuntu waganiraga na Karasira Aimable none se Karasira iracana yayigurishije se ngo tubimenye ngo yayigurishije ari undi muntu ni nawe wakoze introduction y'ikiganiro oya bamukoreho torture bamutegeka ibyo agomba kuvuga baza nawe no kubimuvugisha
hari ahantu yicaye ari mu kaga ari mu mazi abira nimutabarize Karasira Aimable abashoboye kugira icyo bakora nyamuneka mugire icyo mukora Karasira Aimable ari mu mazi abira ibyo ndabibabwira mbifiteho experience muri iyi minsi murabona akazi nkora kugeza ukuri ku banyarwanda mbereka ibipfa n'ibikira muri kino gihugu tuko mubibona kuri ifoto ya profile mbashyireho ubutumwa nahawe noherejwe na leta munsaba ngo guhagarika ibyo ndi gukora ngo cyangwa se habyirengera nibirangira uko ntabitekereza ngira ngo ntagize icyo mvugaho cyinshi nongeraho nimwirebere mu busome ibyo ndibyo byabaye kuri Karasira Aimable kuko we ari mu maboko yabo bazi aho aherereye babasha kumugeraho kamucecekesha bakamuha disikuru avuga bamufatiyeho imbunda bamubwiye ko bamwica nkuko mubibona nanjye bambwiye ko bazanyica ngo mfite byinshi mbereteho agace kamwe kugira ngo mbumvishe ntimurakarire Karasira Aimable ahubwo mugire impuhwe mutabarize yakorewe iyicarubozo kugira ngo akunde avuga ibyo bo bamutegetse kuvuga niba ngombwa mfite ubundi butumwa andi makuru menshi nzabaha ubutumwa bwinshi yaba ubwa registre cyangwa ubwanditse byo by'iterabwoba dushyirwaho ngo tuvuge aho bagerageza kutugura ngo duceceke gusa Karasira simpamya ko bamuguze icyo mpamya cyo nuko yakorewe iterabwoba kandi unamurebye biragaragara uwo mushyitsi batigeze batwereka umushyitsi batatubwiye iyo pressure bari bafite n'iki kwari cyano yabo bari bicaye wa nibiti bagiye umushyitsi kuri cyano n'umupresenta abantu ubwo so abakibaye umushyitsi none se kwari Karasira wari wakiye umushyitsi none kuki ari Karasira wahaswe ibibazo iyo wakimura kuri cyano abari ibibazo bategeye kumubaza none se nibihe ibibazo Karasira Aimable yabajije mu mushyitsi Karasira yamubajije ibiki ntacyo ibintu bari bateguye barazamuga ati icana abanyana y'imbwa we uravuga ibyo tukubwiye nutabivuga nutabikora turakwica murabizi ko niko bimeze akazi turimo n'akazi gakomeye gasaba kuba igiharamagara ariko kunyugu za rubanda kunyugu za benshi uyu gihugu amaraso yamaze kangana ubusa niba nzapfa nishwe n'icyuma cya Paul cy'abambari be sinzicwa n'imbwa ubwo byagenda kose niko bizagenda ciao ciao